Z'imiriro zishyushye z'umutoza Ruvuyanga, ibintu bigiye kuganirirwa hano. Turaje. Si w'ejo ku isaha y'i 11 kuri hoteli ya Delight hariya i Nyarutarama, ikipe ya Rayon Sport yari ifite umutoza wayo, coach Afahami ya Lotfi, wari watumijwe na perezida wa Rayon Sport Twagirayezu Tadeyo, ndetse n'ushinzwe ibijyanye na administration muri Rayon Sport ndetse na technique, akaba ari we Irambona Eric. Irambona Eric ndetse na Tadeyo beretse umutoza wa Rayon Sport Afahami ya Lotfi umusaruro we, bawushyira no ku mpuzandengo cyangwa se bawubara mu mibare ku 100. Yagize 21% y'umusaruro. Ntabwo imikino yakinnye, Ruvuyanga, win, imikino yatsinze, gutsinda match biri ku mpuzandengo ya 21%. Baramubwira bati: "Rero uyu musaruro ntabwo uhagije, ni muke." Baramubwira bati: "Rero uyu musaruro ntabwo ukwemerera kuba wakomeza gutoza ikipe ya Rayon Sport." Banamwereka umusaruro wabonetse nyuma y'aho agendeye, aho ikipe ya Rayon Sport yatsinze imikino itatu, itsindwa umwe, wiberuka gutsindwa na APR ibanyagiye 3-0. Igitekerezo cy'ubuyobozi cyagiraga kiti: "Bwana Afahamiya Lotfi, reka dusinye icyitwa release agreement, hanyuma dutandukane mu mahoro. Turaguha amafaranga turi bwumvikane, hanyuma ntabwo turi busohore ibaruwa yo kukwirukana." Aka kantu karakomeye cyane mu kumve. Ubundi umutoza kimwe n'undi muntu, nta muntu wakwishimira ko ugira icyasha cyo kuvuga ngo wirukanwe, nta muntu wabyishimira. Rero yaravugaga ngo: "Reka tuganire, tunegosiye, dutandukane ibyo bita amicably, mu buryo twumvikanyeho nk'inshuti." Mutual agreement. Mutual agreement. Ntituvuge ko twakwirukanye, ahubwo tuvuge yuko twatandukanye tubyemeranyaho. Ibyo ntibyanduza CV yawe, nta nubwo ahandi wajya gusaba akazi wenda hatari mu Rwanda batinda cyane ku musaruro nkene wo muri Rayon Sport, kuko icyatuma bajya kwiyenteresa mu kuvuga ngo wagize umusaruro umeze ute muri Rayon ni igihe waba warabahawe ibaruwa yo kwirukanwa, bikanandikwa mu bitangazamakuru ko wirukanwa. Nibyo bibi kuri carrière yawe. Bamwe ati: "Waretse tukajyana icyo kintu cya mutual agreement, cyangwa se tugatandukana amicably, cyangwa se tugatandukana mu buryo bw'ubushuti twubyumvikanye, ntitwirirwe dusohora amabaruwa yo kukwirukana, ukadusinyira ko dutandukanye, noneho tukumvikana amafaranga turi buguhe, tukabona gutandukana." Umutoza Afahami ya Lotfi arababwira ati: "Nta mpamvu n'imwe, n'imwe, n'imwe mfite yatuma mbemerera icyo kintu. Mwebwe mukore ibyo mushaka gukora, hakurikizwa amategeko ari muri contrat y'igihe njye namwe twaba dutandukanye." Icyo yari abasunikiyemo ni ukubwira ubuyobozi bwa Rayon ngo: "Niba mubona koko 21% umusaruro wanjye ari wo mukino natsinze, ni munsezerere, hanyuma mumpe ibyo mu ngomba. Ubwo ni munyirukane, mumpe ibyo mu ngomba." Okay, nta nubwo byatinze, saa 12 n'iminota nka 15 mbere yuko nza muri Magic Line Up, umutoza yari asohotse yitahiye, kuko yari amaze kubona ibyo bamuperezanse, abahaye n'uruhande rwe. Arasohoka arataha, ariko asohoka nyine basezeranyeho, ntabwo yivumbuye. Aravuga ati: "Rero ndabashimiye, uruhande rwanjye ni urwo, namwe uruhande rwanyu narwumvise." Abakora mu kiganza, arabasezera, aragenda. Nabo nyuma gato barataha. Aba bagabo baravuze ngo Kugira ngo tumwirukane, tubanze turebe ibyo dusabwa kumuha muri contrat birahari, kuko Rayon, turaje tubigeho, yari imaze mu minsi mike kwakira ibaruwa ya FIFA ibabwira ko batemerewe kugura abakinnyi muri uku kwezi kwa mbere ndetse n'umwaka utaha wose paka bishyuye umutoza Robertinho, ndetse bakanishyura umukinnyi Abdoulaye Jallow. Turaje tubigeho nabyo, ni ingingo ya kabiri kuri Rayon. Ubwo rero baravuze bati tudakora ikosa rindi tukisanga nawe dutandukanye nawe, ariko hari ibyo tutubashye muri contrat ye. Iyi contrat bari barohereje umugabo w'umunyamategeko wo muri Afurika y'Epfo wo muri Rayon. Iyi contrat bari barayihaye abanyamategeko bamwe na bamwe bo bazi ibintu by'umupira hano i Kigali, ndabazi, wenda simbavuga. Iyi contrat yari yanyuzwemo nanone n'umunyamategeko wa Rayon Sport ujya ubafasha nanone nk'iyo bafite nk'ibirego, witwa Olivier. Bose ni abantu batatu, bose bahuriza ku kuba Rayon Sport, icyo contrat ivuga, niba isezereye Afahmia Lotfi, igomba kumwishyura amezi 3 nk'imperekeza, bagatandukana. Bose bari babihurijeho. Bongera kubahamagara, bavuga ati mwongere murebe muri contrat nibyo. Baravuga ati rwose uko twabyize, uko twabisomye, nibyo, mumuhaye amezi 3 mwatandukana. Rayon rero yari imusigayemo ukwezi kumwe kwa 10 itari yakamuhembye. Ukwezi kwa 11 kuko ariko ari bwirukanwemo, n'ukwezi kwa 12 n'ukwezi kwa mbere, niyo agomba kuba amezi 3. Does it make sense? Biri kumvikana? Cyane. Bivuga ko Rayon imurimo ikirarane cy'ukwezi kwa 10, irongera amezi 3, ari ukwa 11 yirukanwemo, ukwa 12 ndetse n'ukwa mbere, araba amezi 4 imbumbe. Ayo mezi 4 ku muntu uhembwa 5000 by'amadolari birahita 20,000 by'amadolari. 20,000 by'amadolari, Ruvuyanga. Hariya ahembwa bitanu cyangwa 3500? Oya. Si miliyoni 5 ahembwa? No, oya. Eh? Ni miliyoni 5 z'amanyarwanda. Ni miliyoni 5. Sorry, ni z'amanyarwanda. miliyoni 5. Ubwo ni bitatu magana Ubwo ni atanu miliyoni by'amadolari. 20 ahubwo agomba Ya, miliyoni kumuha. 20. Ni miliyoni 20 agomba kumuha, niyo rero zigomba kuva. Perezida Tadeyo yemeye eshanu nka perezida, Sadati Munyakazi yemeye eshanu. Ikaba 10. Abantu bandi bari muri entourage ifasha Tadeyo bemeye eshanu, zibaye 15. Ikipe, konti ya Rayon Sport, nubwo nta kintu cyaba kiriho, ariko burya hari udufaranga Skol inyuzaho ku kwezi, hari udufaranga bashobora kuba babonye wenda mu tu match twashize, hari utuntu Canal inyuzaho tw'udufaranga duke duke, kameme eshanu zishobora kuboneka kuri konti ya Rayon Sport. Vene zikuzura. 20 naho ziri buve. Eshanu ekipe irazitangira, eshanu Tade arazitanga, eshanu Sadata arazitanga, eshanu abantu bariya ba Mike, ba Ba Kelly. Ferdinand Manifa, ba Kelly, bariya abagabo bandi. Abamushimire. N'abamushimire. Ah, mushimire bariya aranagaho. Ntabwo yabura duce ashyiraho. Simbizi. Eh? Kubera? Nk'umuntu uri hafi. Ayaga mushimira agira amafaranga. Simbihakanye, ndabaje ikintu mvuze, simbajije, ndavuze ni mushimire buriya aranagaho, ndabajije, simbihakanye. Ategetse. Reka tugusubize. Yabura n'imwe ashyiraho. Aranagaho. Ategetse. Ikibi ni uko wenda twashidikanya ngo aranagaho se buriya arayafite. Kuba ayafite, arayafite. Rero aranagaho. Agomba gushyiraho. Ubwo rero Agomba gufasha Tadeyo gutandukana agomba n'umutoza. Ndaciye ku ruhande rwose, ndaciye ku ruhande. Amafaranga barayamuha uyu munsi. Ibaruwa mu kanya saa 4, tugiye muri pause, iri kwandikwa. Tariki 13 z'ukwezi kwa 10. Uyu munsi ararara abonye ibaruwa, uyu munsi ararara yishyuwe. Kuko niyo tariki n'ubundi kwa kwezi bamuhagaritsemo kugomba kurangira. Yego. Uyu munsi. Kuvuga ngo bitabaye ejo yasubira mu kazi. Zandani ngo Ejo yaba ari mu zikavuga nzozi. ko nawe ngo ari buhite ngo filinga ikirego, ngo avuga ko Rayon Sport ngo yagombaga kumwishyura amezi yose yari asigaje kuri contrat ye, ushobora kujya nko mu mezi nka cumi na 17. Abara amezi 17 ahereye mu kwa gatandatu. Buriya ukwezi kwa gatandatu yasinyemo contrat, ukwezi kwa gatandatu nako muri contrat ngo bivuga ko agomba kuguhembwa, ariko ntiyigeze kwishyuza, kubera ko icyo gihe nyine bakimara gusinyana nta kibazo byari bafitanye, ntiyigeze kwishyuza. Ariko aho byariye amahari, aho zabyariye amahari, nako yakwishyuza. Waravuga ati rero zo si miliyoni 20, ati muranyishyura miliyoni 85, ati nanjye ndabarega muri FIFA. Aho rero muri FIFA ashobora kubajyana, cyangwa se nasubiramo contrat akabona yibeshye, wenda ntabarege. Aho ni naho havuye ya baruwa ya Robertinho ndetse n'iya Jallow. Jallow agomba kwishyurwa na Rayon Sport. Miliyoni hafi 10 z'amanyarwanda ni 7,000 by'amadolari. Amakuru ahari avuga ko Jalo yemeye, yaguzwe na Muvunyi, ariwe wamutumye abamuzanye ndabazi, ariko reka mbabikira akabanga. Niwe yatumye. Hari abo yatumye turabazi, nuko tuba tudashaka kubavuga. Bihorera. Ku mpamvu zabo, si ngombwa kurema izo ntambara, si ngombwa. Ariko tuba dukora ibintu bimwe. So nibo bagiye kumuzana, bamuzana hano mu Rwanda. Muvunyi yemeye kumugura miliyoni 10 z'amanyarwanda zirengaho gato, ko ni 7 by'amadolari. Umuvandimwe rero Sam Karenzi yavuze ko Muvunyi ngo uruhande rwe rwemeye yuko ruzishyura ayo mafaranga, byaba ari byiza cyane. Kandi Muvunyi ni n'umuntu w'umukapo, ikintu yemeye akenshi aragikora. Hanyuma undi ni Robertinho. Robertinho arababaza amafaranga miliyoni nawe 20 z'amanyarwanda. Ibyo bintu Rayon Sport itarabikemura, ubwo ikeneye miliyoni 40 zihuta, aya Robertinho ndetse Jalo. N'aya oya, aya Robertinho n'ay'uyu mugabo tuvuze nyine, coach wundi. Afahami. Afahami. Na Afahami. Abatoza barayitwara 40, noneho Jalo wenda Muvunyi abatangira 10, zibe 50. Ariko Rugaju, Nemera kwishyura. Robertinho ni 22,500 by'amadolari, ifata miliyoni 30 rwose, ni miliyoni 30. Ni mu madolari, nkunda kwitiranya amadolari n'amanyarwanda, nkagira Ni ngo miliyoni difference. 30. Miliyoni 30 mu Ubwo manyarwanda. ni 20,000 by'amadolari. Yego. Yego, urumva hafi ahubwo 30 zanarenga. Zirarenga. Zagera muri 32 gutyo cyangwa n'eshatu, kuko ufashe idolari aho rigeze kuri 22, Kubona 9 na 50 byibuze. 22,500 kuri 9 na 50 ni hafi miliyoni 32,600. Ubwo rero Rayon ngo itarayishyura ntiyemerewe kugura. Niyo mpamvu ibintu bya Pichu muri Rayon babitekerezaga ko bamugura. Ubu byahagaze. Ariko ntibyakunda batarishyura ayo madeni y'abo bantu bose. Ubwo rero ibya Rayon naho bimeze, bagomba kwishyura Jaro, bakishyura umutoza wabo batandukanye Robertinho, bakishyura na Rotifi, bagatandukana mu mahoro nawe.